Yakaba arakubajije ngo dusaba azanye umukozi w'umukobwa, wamurongora ntiwamurongora? Namutikura. Ibyo kurongora, umunsi narongoye nzarongora Kimurenga, uwo nzarongora wese iryo joro mu bitaro. Nese Chita, nk'ubu ngubu. Koko njye maze nk'imyaka 5 nabikora, ko nzabikorera, nzabikora rimwe iyo myaka. Umuntu uzarongora azaze yitwaje mitiweli. Nzabikora mbirasi iparitse aho ngaho. Umunsi nacakiye. Umugabo. Umugabo ngo munkura mu biganza shaka uzabavuna. Kazaba ari akantu gakomeye. Yagapfa. Si umwumvishe mukubita igihano kuri uyu munsi kandi akibona. Hari igihano se kireza kuba nabwiriza? Yewe, nari mvuye mu kazi, numva ndananiwe kwa kundi abagabo bajya kuruhuka. Ndavuga ati nanjye reka njye aho abandi bari, abandi bagabo bari. Ndagenda afata agacupa ndakanyweye, nywa kandi urumva n'umunaniro ni iki, kahise kanjya mu mutwe. Ngeze mu rugo umugore arankubita, turarwana, turatongana, arankubita amena amabya. Wari wambona njya kumanika akaboko? Wari wambona? Uretse Ninkamanika. n'akaboko n'akaguru nturakamanika hari. Kuko umugabo muzima akora imibonano mpuzabitsina buri munsi. Umugabo muzima, igihe icyo ari cyo cyose abonye umugore we yambaye ubusa, igihe icyo ari cyo cyose abonye umugore we amwegereye, ahita ashaka imibonano mpuzabitsina. Niba atari Ako se koko Vicky, nta shira ufite ntawe? Nese nari nakunze wowe, nzakumenya yuko ufite umugore. Ugakundana n'impyisi iraye gatatu mu masengesho. Mbona njye ndi umuhirimbiri kuburyo nkundana n'indangamirwa. Ye mani, ngende indangamirwa. Uri indangamirwa nye. Nakabaye narashakanye na Satani aho kugira ngo nshakane n'umugabo umeze nkawe. Ushakana na Satani bakagufunga. Bamfunga ngo nakoze iki? Kubera yuko gushakana n'umuntu muhuje isano muri iki gihugu cyacu ntabwo byemewe. Twaravutse tuvuga turi ibikurikuri, baradukunyagurize hasi. Nimvuga ngo ndabeshyira. Naresa gutya akada kageze iriya. Uburwayi bwa nyine. Kundeba warebaga akada konyine, buri wese akaza ampamagara muzehe karame nyaruda, karame. Akubitanye na Kanyimbya ngo aguhe amata yo muri iyo. Nyarudindi karame, nyagupfa karame, uzapfa ntacyo wimariye we, amakuru ni meza. Umukobwa uri guterwa inda aka kanya. Nonaha, ubu nonaha. Ubu nonaha turi Uri kureba ikiganiro. Uri kureba ikiganiro. Uri kwa boyfriend. Aka kanya uraryamye. Yego. Urumva urenze ngo ufite boyfriend, undebe nkurebe tuganire wa mukobwa we, biraryoshye ibintu uri gukora. Uri kwiyongeza amaturo, ariko reka nkubwize ukuri sha, ntibiramba. Ubwo se uzagira umunwa kugeza ryari? Nta mugabo uraza nese ku buryo ukoreraho? Inshuro nyinshi nkoreraho. Batanu njyewe mpita mbaheka ako kanya. Abantu batanu. Umwe avaho undi ajyaho, mpita mbaheka. Ariko hari ntashonje. Ngukira. Batanu urabaheka, urabipevera batanu, batanu Sonia, ko abagabo batanu ari abantu benshi, ubwo ngubwo ubasha kubakira bose ukabarangira Cyane. mu nzira? Cyane. Ubwo se nta rwikekwe ko wari ufite ko abantu bashobora kubanyuraho muri kurongoranira ku rukuta? Hari umuntu tuba turi kwiba se? Reka reka, bigufatiye. Ni igituba cyawe uba utanga, ntabwo ari icyabo. Tuje wikemura ukemura akabazo. Amazina yanjye ni Nsabimana Jean de Dieu, aka One Star. One Star. Yes. One Star. Yes. Ubu ngubu rero ugiye kutwereka impano yawe, sibyo? Yego. Hanyuma nubikora neza turagutoranya, nawe ukomeze mu bajyana n'abandi. Kuraje ufite ni sawa, naho utangira kugira ngo utwemeze. Turangije umwaka, dutangiye undi, dushimira Imana yo yaturinze. Gerageza hip hop. Shaka indi ndirimbo uririmba neza utuje. Ntuje. Ya. Yes. Jadi One Star. Iyizire mwari nakunze. Iyizire nkwereke urukundo, ngwino ngwino, iyizire nkwereke ibyiza utigeze ubona uri kumwe na One Star. Aho nzajya hose nzagenda ndirimba. One Star. Urakoze. One Star, njyewe. Ikigaragara impano urayifite, ariko ntabwo urageza ku muhanzi dukeneye. Kijya ndeba nkavuga ubu tuzavana aba, usibye kuba ababyeyi bacu bakicara bakadusengera, bakadusabira ko bati abahungu bacu bitonda, mana baha abagore bazima. Hey! Niba tuzajya kubazana muri Kongo naho niba bari bazima, ariko abo abinaha bo sinzi kabisa. Umwana we nakugira ubone ko ari umusirimu, urumogi abanywa ntiwarwiterura ngo Umukobwa. Amfata hari ukuntu avuma umuntu gutya akanagira gutya. Akagira gute? Nawe yaragukunze ubu nuko wari wasinze ibyo. Wabigenje gute? Hari ukuntu Kore turebe. Njyewe nkunda kubibona n'ukuri kw'Imana. Akunda Hari ukuntu kuvumira ku gahera. Nta muvumo ujya umfata na mama. Nanjye narambwiye ngo uramuvuma ntiwamfata. Kuvumwa na nzovu, nubwo yazana na nyirakuru, ntabwo yamvuma njyewe yaka. Umugore gufata ku mbori, imbori ihita guhaguruka, yarifashe arayivunagura kabisa, arayivunagura, arangiza arahonyora, arahonyora, arahonyora. Hagati mu bavandimwe, hagati mu bavandimwe, abaturage n'abaturage bose n'abanyeshuri, abana bari kujya mu ishuri, abana bagiye bati mbega uruntu. Ukuri kwa Rema si inkuru, urumva? Ubwo si niba mbeshya, abaturage ngaba bari bahari. Ngwi imboro yanjye ngo ndayifitiye, ngo yashakiye iki, ngo ngewe aho ayigeza ndahazi, ngo aya masohora ngo yasohoreyemo ayikamura ahangaha rwose, ayikamura ahangaha, ayikora ngo amasohora yaje ati. Nibwo yahise afata ubugabo nyine abukuramo, abufashe ubugabo abukuramo, ataka akantu wirirwa ubunza mu nda ya kwa nyinya, ati niko wanyimye uba wayishyiriye abandi nanjye nayibuze. Wacu ukabeshyura umugabo wundi. Jacques ngo ndamubeshya kandi ahari. Njyewe. Tinya Imana. Tinya Imana ko utaje ugasanga ndi guhindura ugashaka kumpindukiza. Wese wahinduraga harangaye cyangwa yarakinze? Nandi muri. Njyewe nashatse kuguhindukiza. Tinya Imana yakanjye sinjya mvuge amagambo menshi. Njyewe warabikoze ni wabikoze ni ibintu bibiri. Warampindukije ni wampindukije. No, ntabyo nakoze. Uyu mugore nibwo yakoze amakosa akanda umugabo w'amabyaye, igihano bagomba kumuha Yego. ni ukurara muri gereza, akumva ko ikosa ryo gukanda amabya ari icyaha. Gukira. Azi kuba yakanze amabya. Njye ntabwo namukanze ngo mubabaze, kuba nayakozeho byonyine nabikinishije kuyakoraho ndamusaba imbabazi. Papa, ndagukunda. Mama, ndagukunda. Ntimuzatandukane, ntimuzongera no kurwanamo. Wow! Nemeye kumuha imbabazi, ariko nawe akavuga ko atazasubira. Papa Kirisitiya, kuba nagufashe ku nkoresho yawe, muri make nicyo cyankura iwacu. Iyo nakubwiye ko iyo nsanga ntayo ufite, ntabwo nari kugumana nawe. Mbere ya byose, mpfukamye aha ngaha, nkucire bugufi nk'umugabo wanjye, nkusabye imbabazi. Ese Nyarudindi, ejo bundi numvise nuza Anita Peni avuga ati: "Reka mbanze niyame umuntu witwa Nyarudindi." Nagira nawe banze umuhe ubutumwa. Yakwiyamye ku mugaragaro. Mpera ubutumwa Anita Peni. Ngo nanze abafite nyashi, narabanze nyine. Anita Pendo arankunda pe, ibi byasiriye kandi. Didi, Didi. Ariko ansaba urukundo yari sérieux, ariko kubera ko nyine nifite Yagusabye urukundo Anita Pendo? Ibi byari sérieux ariko. Ari sérieux gusaba urukundo? Ndamwangiza na nyuma ya kamera. Anita? Ndamwangiza. Ariko arankunda pe. Ubare mujya mwumva. Ariko ubu ngubu noneho ni mushiki Anita. wawe. Oh my Pendo, DJ Bahabuzi, RBA yagusabye urukundo? Cyane rwose, ariko ntabwo namwemera. Kandi shana kunze yakangarara nasinziriye. Akadege urakazi, kurwara umuntu akadege. Niko bacyita se? Buriya ni akadege. Urabona kajugujugu. Abahungu muzi aho ibati rigeze? Ibati rigeze kuri angahe, wowe muhungu ndeba? Ubwo se uzagira umunwa kugeza ryari? Rigeze kuri angahe? Kandi njye mukobwa ndabikurusha. Warangiza ngo uri umuhungu w'ejo hazaza. Ibati rigeze kuri angahe? Eh? Muzasi kuri angahe? Mwarangiza ngo muzavamo abagabo b'ejo hazaza, babita abahungu b'imburamumaro, mumaro, mukarakara, mugatumba ngo batwise ngo abahungu ngo bimbwa. Rekuza amabinga, umenga n'inkono y'abatwa. Ibati riri kuri angahe? Rigeze kuri angahe, mutubwire. Ubwo se uzagira umunwa kugeza ryari? Iyi nkweto igura 80, yaba nzitafu, yaba nyamabondo, yaba yaka, yaba nzovu, ndi imbere y'ijuru. Iyi nkweto shareka, iyi igura 80 bro. Niyo gukunda azakubyarire nk'uyu yavuze ko atabyarira umuntu ufite amaso ameze nka mayijuru, so nakubyarira. Wa muserebanya we, Marijose niwe wa muserebanya. None nta mwanya, ariko Noheli yambara neza. Yambara neza. Yambara neza. Umva ngo Noheli yambara neza, nyivuyemo mutahane. Ahubwo nta kibuno wambaye, haguka ko nta kibuno wambaye noneho uyu munsi wa none. Basa umuntu wambara ikibuno. Uyo yakamuguriye ikibuno cya 50 mu Giporoso. Yego se. Haguruka nkoreho numve. Haguruka nkoreho numve niba ntacyo wambaye. Ngira umugore ateye nkoreho. Yambaye. Mubwira ateye nkoreho. Ndakura. Ukore iki? Gakora ku manyasi. Umora ku mugore. Ubuzima bwose wacamo, cyangwa ni ikintu wubaha cyane. Mu bintu bya mbere ntazigera nkora, nzabura amafaranga. Reka, ikibazo ndimo ndasura nkababara. Mbere najyaga nza mu kiganiro nkavuga yuko meze neza sha, ubu bwo ndimo ndasura nkababara da. Data we, rwose ndimo ndisaka insenda ntariye sha. Imbwa ni wowe. Buretse bana, muri ibyo bintu ntabwo ari byo. Yaka. Ntabwo ndakaga. Wamuretse akava wa rusimbo. Urwo ruzingo ruvane hirya yanjye. None ndimo nashaka kare n'abandi murakare, uriya mugore Siteri. Ntagukunda, ntazakubyarira, ntacyo azakumarira. Abantu baraza bagaparika imodoka hano, bakamukoreshereza inzara, bakarara nawe. We ngo yamaye faka, ngo bazakumena itara. One day uzabona umupira gukaraga ingumi ya Wajya kuvuga ngo ni nyamabondo. Ariko 50 ni agasaza, amenyo yarajogotse. Zajogotse. Abakecuru bagenzi Mumena bawe umuceri noneho. Uretse. Ndi agasaza. Umugore rubaga impande, ndabyemera. Rubaga impande zanjye, umugore narongoye n'uwanjye namurongoye. Ariko n'umurongora. Uzaba utwaye rubaga impande zanjye. Oya. Nta kibazo. Umva, nkunda abasirikare. Wari wababona ku muhanda iyo bacunze umutekano n'imbunda? Wigeze ubona umusirikare urangara kubera abakobwa ariko umuhanda ngo abone amabuno, abone amaguru, abone amaribori, agenda atya n'imbunda? Hari aho wabibonye? Ariko wakubwira abasivile tugira b'abakozi b'Imana byirirwa bica hari i Kigali bivuye kubwiriza, bikagenda birangarira amataye, bikarangara kandi bifite imbunda, bikenda kugwa muri ruhurura.